aho bita irukomo kugira ngo tugerageze tubashakire uyu muhanzi usenga Imana Rishari ni mu rwego rero nago byacu bitinda reka tugerageze turebe aho bamuturangiye nimba yabahari tugerageze murabizi via TV online wewe dukore subscribe gusukane subscribe amakuru ni meza hano turashaka ahantu bari batangiye umuhanzi witwa Usengimana Richard batubwiye ko ashobora kuba ari ahantu ku muntu bita Bosco so baturanye menshi Bosco ukunda kubaga akantu yes Bosco atuye hano hirya ntiwakorera wahatwereka se wahatugeze niba nta kibazo kirimo nta kibazo bakurikiye via TV rero byo twabasezeranyije umuhanzi bita Usengimana Richard tumaze igihe tumushakisha ntibiba byoroshye ariko twaje kumusanga ahantu hitwa Irukomo Murenge wa Rukomo mu Karere ka Nyagatare ni mu ntara y'Iburasirazuba urabizi uri inshuti y'akadasohoka turakubitsa gukanda subscribe ugakanda like ugakanda share kugira ngo inkuru zacu tukimara kuzitunganya zigeze kugeraho gatanu kuri kagenzi kako Richard rero kugira ngo mwaduhe ikiganiro Je suis un peu plus de temps. Ndetse uduhe na comment kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho tukimara kubitunganya Richard uzwi ku izina rya Usengimana yatangira ndetse wibwira abantu uri muntu ki uri inde tangira wibwira abantu jyewe ndacyari wa wundi babivana he mureke dusabe Imana data abayivuga nabi bayibeshyera mubagira inama bagire bate barekera urumva ko mubafana bawe nange hanyuma ikibazo cyo kubura ntago gahunda iriho ni gahunda ya kuma mu rugo so rero twari turi muri gahunda ya kuma mu rugo nta handi naguriye ariko nubwo ndi mu ari gahunda ya kuma mu rugo ndakora ntago ncecetse hanyuma ahubwo ibyo ndi gukora muraza kubibona muri iyi minsi ntabwo none se bisha ushaka kuvuga ngo hari uburyo ki umuhanzi wundi yivuga
narure cyo muhanzi yivuga yivuga nk'umuhanzi yivuga nk'umuhanzi eh twibwire nk'umuhanzi arugukira ubwivuge yewe unsanze hano aha narindi ntago narinzi ko turi buhuru hanyuma ngiye ngo nibwire abantu mbabwiye umuhanzi kwa umuhanzi gute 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 icyambere izwi ku ndirimbo iyihe nyine ubwo indirimbo bakubita gapera abantu basobanukirwa mureke dusabe imana data twese kugira ngo ikomeze idufashe ibindi nawe uzabyumva wo kurikiye via TV rero urabona ko ibintu ari sawa cyane twababwiye ko tuzajya tugenda tubashakira inkuru nziza cyane ziri ziteye ibyishimo cyangwa umunezero uyu mugabo azwi ku izina mureke dusabe imana data niko yitwa ni uko indirimbo yitwa hakazaba bivana he babikura hehe iyo n'indirimbo kimwe n'iyo n'izindi nyinshi zitandukanye nagiye nsanga mu gihugu mu Burundi za Kenya za Tanzania hirya no hino Richard kuba waramenyekanye kuri runo rwego ubitekereza wiki jyewe naramenyekanye kandi ndakomeje hari n'ibindi ndi gukora mugiye kubona mu minsi itarenze nk'itatu cyangwa itanu wenda hari ikibazo mbere yuko tubwira byinshi bitandukanye ufite hano imbere hari ikibazo ntashobora kwibagirwa kukubaza kuko abakunzi bawe by'umwihariko bakurikirana via TV online bagiye batumaza iminsi ishize utimaze igihe muri guma mu rugo ariko na mbere yaho abantu barimo barakubura kuri tere na mbere yuko ko virusi ya corona iza bigaragara ko utagiye ugaragara ku matere cyane ukurikije imbaraga wari ufite muri za 2015 2016 ndetse n'umunsi gakeya n'uduki wari uhugiyemo kutagaragaye ku matere cyane icyo gihe nari ndi Uganda namaze amezi ane mvuyeyo naje kunyarukira i Burundi naho namaze amezi abiri hanyuma mvuyeyo naje muri indirimbo ivuga ngo narirutse ndaruka iyo ndirimbo ndumva nyizi nayo indirimbo yasohotse turi gukorera kirite ariko n'indirimbo nayo ifite ikisobanuro dushatse kuvuga ngo amashusho y'iyo ndirimbo narirutse ndanerwa ari mu nzira abakunzi bawe bayitege ari mu nzira asigaje gusohoka ibindi byinshi byararangiye bitewe n'icyo dusigaye ibindi birangiye asigaje gusohoka umuhanzi wanyu Richard rero muramubona ko aryoshye ameze neza na Serisha ubundi abahanzi tujya dusura rimwe na rimwe usanga mbese iki cyorezo turimo cyo muri iyi minsi gisa nkaho cyabakozeho ariko wenda ndabona ufite isura nshyashya ndabona amavuta y'Imana kuriho nirihe banga urimo ukoresha ibanga ni rya rindi abantu bayivuga nabi bibeshye bazapfa bikwiye ushatse kuvuga iki nshatse kuvuga ko abantu bakihagaze iruhande bizakomeze kubasiga ku manywa na nijoro urakoze cyane abantu muri kuvuga muri kutwikira mama muri kutwikira wari wakoze nze iyo muvuga nyine hano biba bigenda biza ariko kuganira nta kibazo ntawe twabangamiye mwavuga yenda gakeya nta kibazo narangize ngo ndababangamiye wari wakoze nze reka reka yes n'umuhanzi Richard rero dusanze hano i Rukomo mu kagari ni Rukomo nyine centre Rukomo Rukomo city yes Rukomo city niko risha iyo ndirimbo uri gukorera amashusho ngira ngo wadirimbiraho abantu muri amavuta bakuziho ubundi ejo bundi muri comment kuri via TV baza batubwira ati umuhanzi bitari Richard turamushaka ku ngufu mutuzanire atubwire haba atubwire ubuzima bwe bimeze bite donc indirimbo bakunze kubaza cyane niriya babikuraho babivanaho yes yituririmbireho gakeya nurangiza gake rwose abantu bumve bongere bakumve muri ya mavuta adasanzwe mavuta yo yarimo n'indirimbo irazwi yageze kurashoboka gusa no kugira ngo wenda babone ijwi n'uwiririmba ko ari we kwa kagihari ya mavuta ariko ni ya yindi babikura hehe babivana hehe abavuga ko Imana yacu yakuretse ngo ntitureba neza babikura he ngo yatwimye amaso barabeshya cyane kuko ukuboko kwayo ntago kwaheze
Nugutwi kwayo kuracyumva ibyacu barayibeshyera ntiyaturetse iri muri twebwe ikibitubwira n'imirimo yose igenda ikora abayivugana bayibeshyera mubagira inama barekeraho